Uzi kuvuga Ikirundi? Oya, ntabwo nzi kuvuga Ikirundi, ariko nzi kuvuga Ikigande, Igiportugali, Icyongereza, Igiheburayi ndazi Igiportugali kukivuga. nanjye ndakizi. Buretse Igiportugali nawe urakizi. Tubanze mugane mu Giportugali wowe na Gitaf, kuko urumva Gitaf azi Igiportugali. Nanjye nawe ndakizi. ukakimenya. Yego. Mu kiganiremo turebe. Maraka akhri koro sirli. Ele hode bade. Si ali odo hadi wada siki. Ele pondo lo soro. Fuhi ikhi si suali khali frasilama. Ele bolo se sema. Fihi, umbabarire, ibintu byo ko Ntunshingeho, mbaza ibyo mbaza. ntuze nizakomeza Nanjye aho ngaho. ntuzakorenga. Urumva Nawe izo za comedy zawe. nawe Reka ntuzanarenga ubanze cyangwa washinzwe. comedy, Iyo nawe witereka ugafata nawe nyine umuntu. mva nkubwire. Uri umukobwa Icyo si ubundi ikibazo ufite ikihe cy'ubwenge kibazo? mbajije. Uba wanyweye ibiki? Ni mukara Icyo igikoma. si ikibazo nyine umbajije. Wabishobora? Cyane. Igana imbwa turebe iri kumuka. Kabara kenda kwicwa n'inzara, ariko bano kubwejagura imwe muka iri kwirukankana n'umuntu, yirukankana nk'igisambo. Yiruka Inkazi. imeze nk'umuntu uri kwiruka usamba nka Gitafu. Wenda Gitafu ageze mu rugo. Ariko urubwa kuki urumbera we igihe cyose? Kibiki. Noheli yaraje amerezaho, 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 none uwo mukobwa aratangiye kujya amerezaho. Ariko ibice jya nkwiherezaho ibice wanduye. Ntukajye umerezaho. Njya mva nkubwire Manasi, iyi nkuru izongera kunyicazanya nayo uyu muhirimbiri. Iyi nturi twagiye. Urubwa rurambereye. Nazina nyine nivugire basi ko kimeze. Gahora atambwira igana imbwa ndi y'inkazi iri kumoka, ibonye nk'igisambo kije. Wa, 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 wa! My God, data. Mukosore. Marimo jya ntabwo yanagiye. Ngira impano yo kubika. Buriya igihe cyose inkoko yanjye irabika, saa 7 z'ijoro irabika, saa 8 ikabika, yewe kukuruku. Igana ihene turebe. Igana ihene. Imene. Aho ushobora gusanga wiya Umanyane. Aho uzi ko ushobora kuhebeba gutyo ukanduza imyenda y'imbere. Me imyenda munsi y'imbere yewe. Yewe ntabwo Ndakubwitse yuzuye. ukuri, izina ry'Imana Manasi, si ukuvuga Pegitafu, ndamukunda, ndamukunda pe, ariko ni igicurama oji. Hari ahantu nagiye, ahantu bita i Karongi, none ahantu haba ikintu bita uducurama, ubu uregera kuvuga ngo kwe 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 kuri kuri ka ye umugore arataka masazana amazi, yego, kubita kuri ka kuri ka umugore arataka masazana. Ziba, ziba, ziba. Ziba nawe waje. Ndagukubita wowe. Mwarapfumagurira. Umugenda muhondagurira ngaha. Gita, aho gutanga agakomo. Gukubita no gukomeretsa biri. Mana, wakibwiye kikampereza iby'iwanjye. Utarengera mana, utarengera. Iki? Lorisi, mwihorere. Hoya hoya, iki? Mwihorere. Iki? Mwihorere. Zana agakomo k'iwanje. Ni Kora ibyo wikoreshwa mu mufuka ukazane. agakoma kafite. Wasanga cyagatanze. Ubu yagatanze ubwo. Kora mu mifuka. Ni agakoma kafite bemba. Biri Uramane sérieux. kakomerezaho amazi. Sérieux. Gita, ya. Hari indirimbo n'imwe wabuze y'Icyongereza? Icyongereza, indirimbo nyinshi z'Icyongereza, nyinshi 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 cyane. Indirimbo imwe. Ah, hari nk'iriya ndirimbo que je t'aime, que je t'aime, que je t'aime, pourquoi. Ubwo icyo ni Icyongereza cyangwa ni Ni Igifaransa? wowe mbona mu buzima bwanjye bwose. Que je t'aime, que je t'aime, que je t'aime, pourquoi, ni wowe mbona mu buzima bwanjye. Tubasuhuza nanone abakunzi ba Pastor Manase, abakunzi ba Gitaf, yeee. abakunzi ba Loris. Ni inkuba ebyiri mu gicu. Umumararungu. Ni inkuba ebyiri. Oye, si inkuba. Hari ukuntu bavuga ngo iyi ni imirabyo, inkuba ntiziraza. Ni ukuvuga ngo wowe uri imirabyo, njye ndi inkuba. Kuki ntaba inkuba se ukaba imirabyo? Pa! Ariko hawari. Yamuhawe yawe. Ntukangure kunzanaho renge. Umva bro. bebe. Urumva? Reka nkurabure rero buriya. Undabura si Buretse gato nkubwire, njyaga ndashaka kugushyira ku ipanu, ndashaka kugushyira ku mbabura, ndashaka kugushyira mu mavuta, kugira ngo utarigwa. Mwivuge neza nyine. Umuriro, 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 umuriro! Hoya noneho, Nibasiwe, nshikiriza nyine kuri iyo pano. Mana we. Ishyireho. Ni ukuvanga ikintu gihari, ni ikintu kimwe cyonyine. Hari umuriro, hari amazi. Yesu yabwiye abantu, arababwira ati: "Jyewe Mana nzababatirisha amazi, hari n'undi uzaza akababatirisha umuriro." Ariko ye oya. Yewe data we, yewe we, ndasuhuza polisi y'ikipe y'igihugu nako polisi yanjye yakubise icyo bita Rayon Sport, yagiye yikubita. Yakubise kandi iragidehandagaza koko. Kandi yavuyemo. Yavuyemo. Ikintu cyarapfuye ariko. Iki se ubundi umuraba Ariko uraba njyewe nkunda yuzuye. Nkunda ikipe ya Polisi FC cyane. Umukora kurebye ngo ntuzuye, uruzuye. Shakita ntabwo Ntuzuye. Niba nuzuye, nawe ntabwo Ndakubwiza wuzuye. ukuri, izina ry'Imana, Manasi, si ukuvuga Pejitafu, ndamukunda, ndamukunda pe, ariko ni igicurama OG. Hari ahantu nagiye, ahantu bita i Karongi, noneho ahantu haba ikintu bita uducurama, ubu urajya kuvuga ngo kwe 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 kuri ka kuri ka ye umugore arataka masazana amazi, yego, kubita kuri ka umugore arataka masazana. Ziba, ziba, ziba. Ziba nawe waje. Ndagukubita wowe. Mwarapfumaguritse. Shemedi. Gitafu ko basobanura ko ariko urakazi. Urakazi. Nakari murori. Ziba, ni akanyoni. Mwarapfumaguritse. Gita. Jesus yo. Ujya ureba muri wari uri guseka. Njyewe iyo ndimo Aseka nabi gusa. Ujya Mana wireba. yanjye. Njye nireba. Ikindi Oh, yes. Gitafu, Manasi, mbabarundekere. Kandi abantu bavuga ngo bakunda isoko yanjye. Yaba hano warutwewe. Mana. Zongera gutumviriza umuntu w'umusitari nkawe unuka ntabaho, ndakwiyame. Ujye ugerageza woge. Ikindi kandi ujye Agiye wiborosa. kuzana za kote. Mani, nta bya content. Agiye Ariko kuzana za ariko content ibiki? za Noheli. Ubwo nyine Za Noheli si ibiki? Ubwo yakuze. Mani, umuntu azajya avuga ukuri. Cyane imyenda itameshe. Ko Imana ari kunuka pe, kandi n'ejo waranukaga. Aha. Ejo naguhereje, sinabikubwiye. Kuba nkukunda ntibivuze Urubwa ngo ujye rurambereye. ukomeza, ariko rukubera iki, Mana? Urubwa rurambereye we, nawe ugiye kunyandagaza rero. Mana, ugiye nyine kudatera. sinkwandagaza, Mana, ibyo bibaho. Ariko hagati aho wambaye ikoti ryiza ni Oya, umukobwa arimo kuva ngo ugiye ngo ndanuka, ahubwo Yawe noneho wasanga kunuka. yanabyiye. Ikoti ryawe. Niko ndakwibarize. Ariko ubundi iteka n'iteka Mayasi. uno mwana w'umukobwa Reka tumuhana. nibarize iyi nuri agakomo Kote. naguhereje ejo karihe? Sinakaguhaye se? Kari hehe? Kotete yo gutuka umuntu. Agakomo naguhaye ejo karihe? Kubita kuri ka Ndavuze ngo agakomo naguhaye, umugore Manasi. arataka mazazana. Waba hano wanuriwe. Kubita yego. Agakomo naguhaye ejo karihe? Kubita yego. Mani, kandi Mani, iki kintu ndagikubita. Kubita yego. Nubwo bambujije gukubita muri kamera, ndakujidura. Kubita yego. Mana, njye ndagikubita, ni ukuri murabiraba kandi ari kundakaza. Urakaye cyane. Ngo narusha. Ubutumwa se? Ifite ubutumwa nyine. Ubu ariko Gita, ariko mugani yivuze ngo indirimbo ifite ubutumwa, ubuvuze ubuhe? Nta ndirimbo itagira ubutumwa. Nyine ubuvuze ubuhe kuri iyi? Kwe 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 kwe. Umenye ibintu by'ubwacu ujye ubishikiriza. Okay, rero, Je nanza mbere yo kwa serious, nabanza ampereza agakomo namuhereje ejo. Yakamutije cyangwa akamuhaye? Njye nakama, ariko ngo akambare, man, none si barakafise. Mbese yaragiye muri udukomo twinshi. Wanturiwe, ntiwari ubizi ko tuje guhura? Muhirimbire we, zana ibyo uzana, mana. Je natanzaniye agakomo, je ndamuhondagurira nkaha. Gita, aho gutanga agakomo Gukubita no gukomeretsa biri Mana, wakibwiye kikampereza iby'iwanjye. Utarengera, mana, utarengera. Iki? Lorisi, mwihorere. Hoya hoya, wibiki? Mwihorere. Iki? Mwihorere. Zana agakomo k'iwanje. Ni agakoma. Kora ibyo wikoreshwa mu mufuka ukazane. Ni agakoma kafite. Wasanga cyagatanze. Ubwo yagatanze ubwo. Kora mu mifuka. Ni agakoma kafite bemba. Biri Bamane sérieux. kakomerezaho amazi. Sérieux, sérieux. Ubwo mwihorere, mwihorere. Oya, nakameretse. Mwihorere, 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 nta kibazo. Gitafu, uyu mukobwa rero gahunda afite ni ukubazimya neza neza mukajya mukicara. Birashoboka? Ntibishoboka? Iyi nturi ubu, aka ni iki? Uzi ko wari ugafite, mana. Aka ni iki, mana? Kiyambare nawe ubwawe. Ko kimeze kikanyambike. Reka, reka, reka. Kanyambike, kanyambike, wanuriwe. Ese buriya wari ugafite? Cyari kigafise, mani, ubwo cyaragakunze ko kimeze. Twigane no Manase we. Ihi, ariko yari akaguhaye, ikigaragara cyo. Mbese Jewe nakamuhaye, ariko ikibazo nyine gute atakambara kukagendana n'ibyo jewe nshaka mu nanjye munsi. Uzakame Gitafu. Ya. Hari indirimbo n'imwe wabuze y'Icyongereza? Icyongereza, indirimbo nyinshi z'Icyongereza, nyinshi, nyinshi, nyinshi cyane. Indirimbo imwe. Ah, hari nk'iriya ndirimbo que je t'aime, que je t'aime, pourquoi. Ubwo icyo ni Icyongereza cyangwa ni Ni Igifaransa? wowe mbona mu buzima bwanjye bwose. Que je t'aime, que je t'aime, que je t'aime, pourquoi. Ni wowe mbona mu buzima.